Aha Nyirankotsa we, have have have. Hanyuma se ukazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa, Nyirankotsa, Nyirankotsa. Ego sema. Ubugome buzakugeza he? Nyirankotsa, amashyari n'inzangano. Nyirankotsa, Nyirankotsa, hinduka nk'abandi. Nyirankotsa, tibira. Nyirankotsa, Nyirankotsa, Nyirankotsa. Ego sema. Ubugome buzakugeza he? Nyirankotsa, amashyari n'inzangano. Nyirankotsa, hinduka nk'abandi. Nyirankotsa, tibira. Ubugome buzakugeza he? Nyirankotsa, amashyari n'inzangano. Nyirankotsa, hinduka nk'abandi. Juventus! Tibira. Juventus! Anira amazi yo gukaraba. Kwe ntiwumva nabi. Ntabwo nkwiye ngo amazi yo gukaraba. Amazi. Ubwo se barakubwira kwandura ugatura fanta umuntu atarasomaho, nabyo nawe urayanduriye. Bicitse. Amazi ni karabiri. Ngwino hano. Ndera hano. Ubu urasutse. Ibise ni ibiki? Nabuze umwanya kuko nari ndimo nteka. Kugera hano. Nuko watetse usa? Oya, ntabwo ndimo guteka. Gira gutya intoki. Ibi ni ibiki? Nakomeretse. Gira hano. Nkeneye isuku mu gikoni. Nkeneye isuku mu gikoni. Yego. Ariza amazi nkarabe. Kandi uzongera kunzana ibiryo usa gutya cyangwa ukanyira mu maso. Ubwo se hari umushyitsi. Nzabikosora rwose. Nzanira amazi yo gukaraba. Baravuga kwandurura ugahera kuri fanta. Hako se jya wihuta ubundi uri kimuga. Ese ubundi ko ndeba nta courage ufite. Juventus! Amazi wayabuze. Hako wanturowe, utereka aho ngaho, tereka vuba. Tereka se, tereka. Ndavuga tereka hasi. Ntuzi ko wigize igitanga nkubaze. Uyu mugore ni uguhemba cyangwa ni uguhemba? Wowe mabuja. Ninde waguhaye akazi? Mwebwe. Tera uzane hano hari. Nakubwiye ngo ugendera ku mategeko yanjye. Byumva. Nta wundi muntu ukuyobora hano. Yego. Nta wundi muntu ugomba kuzakwishyura n'injye uzishyuza. Ugendera ku mategeko yanjye. Tera undi ukomeze mu gahunda zawe. Urabyataraye koko uriho urarohamo nk'uroha mu mwobo, uririrwa utegeka. Erega wajuje mugore, wajuje koko. Allo. Uyu mwaka ni wangu mama. Sha nta mwaka nta wako. Uyu mwaka ni urabyataraye we. Uririrwa gucuraguza umukozi umunyuza hirya hino ngo uramuhemba. Umuhemba iki? Umuhemba iki se? Ko nawe n'ibyo urya utazi aho biri. Kumuhemba se kaba ari umuhemba yawe. Kwatakuba. Ntibizakugwa amahoro wa mugore. Ntibizakugwa amahoro. Twagira ngo dusangiye umugore. Ntibizakugwa amahoro wa mugore. Nakula arenzaho n'agasura. Nawe sha urya urwo ndi ntarwara inzoka. Komeza wangatwa. Uko wicaye nk'uwicaye. Wasize kuzakwica. Wese ko ifunguro ryawe n'ubundi ko riba ritogota. N'ubundi wasizaguhitana. Inka zizamitana. Inzoka. Ifunguro ryawe riba ritogota. Barabamenye. Agasoda nk'akase wagasoma. Wari bamfatana inzoga n'ubwo nyita umusinzi. Ifunguro ritogota ntuzi ryari ryo wumvuye hejuru intera umwaka. Juventus nawe umutunganyiriza ibyo kurya. Antunganyiriza. Bwa buryo nakubwiye. Uburyo ye wajuje cyakora mada wajuje. Reka nkubwire iminsi yawe irabarirwa ku aha. Genda ujye gufata ibyo tuba twasigaje we. Usigaje kuri rasiyo yawe. Turarya igifu kigasya. Umva. Hari ukuntu yicaye nk'uwicariye umwobo. Turarya igifu kigasya kigakuramo ibi kikabyohereza hanyuma wowe ukarya. Nk'ubu uzi n'ibyo urya urabona wahira gusa. Ni ukwahira gusa. Uzajya utungwa n'amabyi usomeze inka ariho agahambirwa. Akubitwe n'inkuba. Yagerayo umucecuru. Dore ko mbonera kunywa ibibazo byakurenze. Ese ushaka ndi umwana w'ibibazo, ubundi ubu nshaka iki? Unsanze niturije hano, uba uje kumpata ibibazo byawe ahubwo nawe wongera mu byo nifitiye. Ko mbwira nabi. Nawe mbwira ikikuzanye. Bwira vuba kandi uhite usubirayo. Kugira tuganire. Nganire nawe? Tuganire iki se? Nyine nicyo wagakwiye. Reba igihe cyose umaze wicaye muri iriya nzu, igihe waziye nibwo wibutse kuza kwicara nanjye tukaganira. Wowe kutanyegere ngo tuganire. Nkwegere iki se? Ubundi uje usuhuza busanze. Tuza rero nje kugusuhuza. Ngaho mbwira. Mbese Kevin. Nshaka ko tuganira uburyo usigaye umubanye na mama. Njyewe se? Wowe na Kennedy. Mbere ko twari dusigaye tubana neza, aho papa agendeye bikongera bigahinduka. Nagiye ku ishuri mumeze neza, none nagarutse nsanga mwongeye musubira mu ntambara zanyu. Erega mama wawe nawe ntabwo yoroshye, sinzi niba ubizi. Ese wabanira umuntu neza utakubaniye neza? None se ko ari mukuru basi mwagiye mumworohera. Aho ubundi reka nkubaze, uvuze ngo umuntu ni mukuru bimuhereza uburenganzira bwo gusuzugura abana? Kuba uri mukuru biguhereza uburenganzira bwo gusuzugura abo uruta? Kuki utabahereza agaciro bagomba? Kuki utabatwara uko bagomba kugenda? None yagusuzuguye nawe uramusuzugura. None se namukorera iki? Nkanarenzaho ahubwo. Wowe uca bugufi, none akagucira bugufi. Ese kuri kumusaba imbabazi we ntabwo azi kwivugira ra? Ninjye biba byababaje, rega njye birambabaza kubona muterana amagambo. Mwebwe muri basaza banjye, nawe ni mami wanjye. Mbere yo kuza kumbwira aribyo ngibyo, wowe wakabanje kugenda ukababwira ati banza ubanire barabana neza nk'uko mwari Nawe mubanye nyine mbere. ndabimubwira. Njye nawe nshaka kongera gusubira ku ishuri rwose mumeze uko. Ahubwo se ubundi uraba ugiye gukora iki? Kuko nusubirayo ko uzasanga urugo rw'iwanyu rwarasenyutse rwarabaye. Nyine nibyo nashaka. Nyine wisubirayo guma aha ngaha urebe wenda ko ari icyo wafasha ukarengera mama wawe, nawe ubundi rwose ari mu mazi abira. Mama wawe ntabwo yoroshye. Kandi ubundi ushatse guhangana n'umuntu, umuntu none unakurenzeho mu bugome, nta kintu ugeraho. Azapfa vuba. Nicyo nakubwira. Ndumva ndashaka kumva, reka njye kwibwira Kennedy numve uko abivuga. Kennedy se sha uko ari ikigoryi nawe wajya mwaramuroze. Icyo mubwiye byose kabyumva, agendera mu nzira zanyu wagira ngo nawe sinzi ukuntu cyo kimeze. Ariko genda nyine mubwiye we niyemera. Mukumva mufite n'imbaraga zo kuyikora mutakeneye izacu. Kanyende mubwire niyemera kugucira bugufi namwe muramwihorera, sibyo? Bande se? Wowe na Kennedy. Yega ntabwo ngendera ku mategeko yawe cyangwa ku byifuzo byayo. Ni wowe ndi kugusaba nyine. Mworohere umucire bugufi nawe ndagenda mbigusaba mwongere mwumvikane. Nibinzamo ndabikora, nibinzamo. Karizeye ko biri bukuzemo. Wabajwe na ba mama wanyu abacu ntituzi iyo batorongereye. Ari aho ngaho gusa urasaba imbabazi. Gosema ko mbona wetetana ibikapu ugiye he? Ese gahunda zanjye zose nzajya nzikubwira. Uba ugomba gusohoka hano unsabye uruhushya kuko hari igihe uzasohoka ugaherayo. Nkagusaba uruhushya? None? Wowe? None ugiye? Ngiye kureba rubakwawe. Kureba? Kumurebamo iki? Kumurebamo iki? Ah, ako se uriya ni agahungu kawe ku buryo uzajya umukontorora. Erega ni papa. Sinzi ibyo ujya kumurebamo rero. Ndagiye ariko wowe menya ngo ngiye kumureba. Uragaruka se cyangwa ntabwo ugaruka? Nuze ushaka kubigenza. Nako ndabona ufite ibikapu. Igisubizo nakihaye. Ariko narumiwe koko. Uremewe ureruye ubaye inda neza ku mugaragaro ugiye kujya usangira umugabo na nyoko. Mind your business, ntabwo ibyo bikureba. Nta kibazo sha. Hari igihe amaguru nzayavunirayo ubyita imikino, nkayavuna neza burundu ugahinduka ikimuga cyangwa ikindi kintu ntazi. Wararangiye neza, wararangiye burundu, ntabwo nyikubara mu bana nigeze menyana nabo. Nuko bimeze urumva? Ariko yambwiye ko tugomba gushakana bya byangombwa by'ubutaka, tukareba uko tugaruza iriya mitungo yacu. Urabyizeye? Ngenda byizeye. Urabyizeye? Yego. Ariko kuva ari wowe yabwije ukuri. Oya, yarabimbwiye, ariko nawe sinakizera ko yahindutse kuko. Ariko ikintu cya mbere kindaje ishinga ni ukumenya kiriya gipapuro aho kiri. Uko byagenda kose kuva yarabikubwiye, hari igihe wasanga ari ukuri. Dufate umwanya ryari? Wigeze ku mwanya muhorana? Tujye nimugoroba. Nimugoroba se? Cyangwa tujye ejo mu gitondo. Ejo ahubwo. Ejo mu gitondo, kuko burya ibihe iyo bitinze birapfa. Ese ejo azaba akiriho? Ese ubwo nameze nabi cyane. Ararebye izina ry'Imana kuko ntari kubasha no kuvuga. Usibye kuba yamfashe gutya mu ntoki akandeba mu maso, no kumenya byari ikibazo. Arembye. Yapfa kuko Mana yawe. Umuntu arakura agakurira ubusa. Umva urusaku mwateje aha ngaha. Umva nawe none aha ngaha utarashyira n'amazi ku mubiri, hita ufata igikapu ukurikire rero. Ukurikiye? Kubera kubura ibyo ngagiye kureba papa. Uribaza agiye kugurira bamwe ibiki? Buriya ntabwo ajya gupanga bakagurisha iriya nzu cyangwa akajya bakabana nk'umugore n'umugabo. Arabikwibwira n'umunwa wose. Umunwa yafashe igikapu yagiye. Ubu ngubu anagezeyo. Urumva? Genda ujye ubatesha umutwe ntibazabane n'umugore nk'umugabo cyangwa ngo bakagurisha iriya mitungo. Ariko nawe ntunyohereze rero ngo utangiye kuvuga ngo uzajya uguma aha ntunagere mu rugo ngo uze urebe uko bimeze. Urabona ko nifatanya banyica. Erega nanjye aha ngaha hari byinshi mbaye ngomba kwita. Uba ubona ariko ubundi izi ntambara zizarangira ryari? Ntayaza kukureba. Iri sinjya mwizera koko yanabikorera imitungo yayigurisha buretse.